Ufata kumanda ukakuba ndio haba nko mu maso noneho wa musatsi wa hejuru kawuteraho ka produit noneho kagasokuza neza kakaza kakamera nk'akabazungu we musatsi ka turi utere produit uyu wose urakabije se ngo tugabanye ko oh umuro tye gukora ikintu bisa kanyamerika akanyama agaki akuri tuvugisha ukuri ni gute kwezi gushira kurangira ngo kwaverisha amafaranga make kwese ntubyumva ntagaba yabonetse nyi ntagaba yabonetse gutari we buri munsi ko muri ufite abakiriya benshi ni gute ibyo bintu bishoboka abenshi mbogoshere deni kuko bari abakiriya banje ntago baraya aba bashere deni ayo madeni ni ryo gutuma dutaha nyine none se kuko uzi ko umuntu mugiye mideni cyangwa kugiye mideni yakwishyuye uwo mugiye mirindi kugira ngo uzajye ugahora mwideni nuko yajya bigeye bose ubu ngubu turamusobanurira ibiki none iyo tumugase wowe ntabizi hazaza ahirwa rebe ibyo uko biba bimeze ahirwa we yabona amafaranga kandi impamvu ngo ni iki uyu riko hariya abona rwogosha abantu niko tusaje kumbwira ngo rwogosha rwose okay nawe azaza bogoshe niba mbwira ngo abakopa kabyanga bakigendera zaya nogosha umwe mwishyure senyisa birangiye karangizwa mu isafuri yatogosherejwe modoto afite imashini n'inzu yo kodesha warangiza ngo uramuverisa senyisa none urajya ngo nyemverisa yo ntinjije se kishyira mu wowe zo kisanguheranye mu nintu niko tujye bintu bishoboka bo ariko si ubundi wowe kuri kuntuka uverisanga none se ngiye ko abakira mbona wowe biki abakira babuze gute none ubabura gute ntago ushinzwe kugenda ukabwira ukabatera injuka abo kwa feri bagira injuka ugomba kubona abakira utababona ugataye wanya akazi kakabakara kunani ako se ngiye ndu muzungu zaye ngo nyafata abantu ngo mbigingo ubaze ngo mbogosha ndategereza urarya haza mu mukobwa umwe rero ugasanga nango gushe muhengetse amafaranga kambira ati ejo ntago zagaruka ngamwe ko mwogosha nabi urumva rundi cyo ntago ari ngiye nyine cyo nicyo kibi cyo gukora umwuga utazi utize none udafite n'umuntu confidence ikiza rero uzahuve mugende none ngiye ntanga igihumbi Avesi jumbo ukauri kunonganya waveshe turwasaya sahubwo nyine abantu 30 wagosha buri munsi ni gute ngira mu kwezi kose kurashura buri amafaranga 1500 byo kuvira ariko ko buri kumbaza ibyo bintu byose utari boss niyuza kuba boss koko ubu waranangisha twakwishyuriza hamwe se nkuko yatamagaye kutumusage hani tuzaje kutubwira ikintu wabona byo kugira ngo dutahe batwishyuriza hamwe ko ntago twishyura uwishyura turwasana atanga igihumbi ubwo se urumva duhuriye aho dukora nk'ikimina yatubwiye ngo tuye kongeranya amafaranga tuyamuhera icyarimwe wana uraho ngawe gusa uriyabo ako wundi niko tuhambira amafaranga ngo bayaburiye kandi bona buri munsi uri gupatiza indaya none si indaya none se si ikintu kiba gikenewe mu buzima indaya rega urayihengekana ugatibaza ati nanga igihumbi cyawe ubusa agahumbi kamwe mu cyumweru ngenda nkayiparika ku ruhande nabwo ni iminota ibiri cyangwa amasegonda 15 iyo nabishaka gapakirwa muri rigoro uranyumvira ngo uyipakira ako wundi kutagira ubwenge iyi ndaya ngo niyo yambere ishobora utuma ubona amafaranga rwose iyo ndaya ubundi kambaza kubaza n'ikintu gituma winjiza ubwo ngo ikituma ninjiza nizo ndaya kuko ni nyinshi nizo nogosha zimwe nka zogoshera ideni zikazampa kuko kuri senyisa zanjye na kogosha banizeye kuri bumpe rwose ariko none iyo ngiye kugura bisanzwe ni igihumbi urumva harimo kugabanyirizwa ku biciro sinabwo kuko kugabanyiriza ibiciro byabo ndako bakongerera ibyago byo gutaha iwanyu utaha gute mwese kamaze nkubaze we washinga business wabona utari kunguka kandi uzi neza ko abayihombye ari babandi bayikoramo bakomeza kubarekeramo wabwira bagataha gusa ngiye ikiza cyanjye nimba nzabona n'akandi kazi nkawe se utabi ukora ntabyo nzi ariko make mbona akazi kanyu gakora mu mucyo ari mpamvu nagufasha amajwi nyine ubwo boss uraza kumusobanura uburyo kiwizeye kuri mutuvuye ngo wabona kandi kazi ariko rero iki kandi wamaze kwivugira ko akazi utakabura none se iki ngiye ngiye ntabwo nkeneye kubyumva ahubwo ubushuti bwawe ndabubonye gusa wumva utuje iyo telefone yawe ubu ntiyari kuri mpamve ke cocuge utari kodinga singi urumara imedini wowe none se irari kodingisha iki memory card no se memory card nakizemo angari memory card ndari kodinga n'amasaha 5 yashira kuko yenda arandi kodinga umuntu uri kugora nijoro mu gitondo nkabimwumvisha sawa none ahubwo ngubwo mu ijoro ikintu nanywereye amazi si memory card I just happened to be here. Karangizwa na sagusogota igisongo muri rusa cyangwa ni imesaje wadebewe ubundi ibyo bintu ko warumva bisobanura gasobanuze si igifaransa atarageze no ku muryango wa sera wikigora rega kuko udufaranga twa kwana mpagije narinze gufata ni de warangije amafaranga ya verisoma yabuze tabura none se mbonye ni gute amafaranga ujya gufata ide iyo don't rise cyo none se kuba nzaryishyura verisoma izabuza umuntu kuba akuntu tangira aho cyo kurengera no gupapira abantu barenga 15 bo gushaba buri munsi bose bagosha ridenera yeye abenshi ni ideni none se yo ntanga n'ibiki byose avaye abamake ndayatanga abandi ni ideni ariko umuntu arafata inzu ayikodesha ibihumbi 250 nawe uraho nga uri ibintu urumva bishoboka wowe none se reka mubaze ku munsi nimba tumuhe icyatatu cyangwa byagenda neza tukamuha bibiri ibyo 250 urumva bitazavamo
Watanze amafaranga turate ko bari kukubwira wowe. Wowe se wayatanze nago dukora. Ubona kabuka ndiye kari kureba se. Ko katakureba se bivuze ko bitakureba. Sa amafaranga twese ni dukora kandi ntuyakore. Shyura wowe. Bose ngiye ntago ngiye yabonetse ariko ingo yagiye gusha abantu benshi. Ko wambogusha se ni wowe baza. Amafaranga ata boss. Abantu ntago umusatsi ukora bo yigiye urabizi nawe. Dukore mu akazi kabi twahisemo na business. Yaba duhitamo ibintu bikura buri munsi wenda umusatsi wogosha umuntu cyumweru kimwe babashitse ubwo bazagaruka mu kundi kwezi rero muri iki giye muri iki cyumweru ntabwo imisatsi irakora rwose hako mwabigorije mwe muza amasambu ndagurishije kugira ngo ngurira salon de coiffure narangize mwe mukaza mwikiniramo narangize rero mukaza n'imbere yanjye musobanura ibintu bitumvikana hehe ahi hahi ndakumva ndize mikimu mwaza mubibona Post nago biri ngombwa pe nyine uruva amafaranga mwino minsi yaraguye akunya bona yagusha abantu benshi ndo mpavu no muri rugo shuri urabo mutu usamfaranga yo muri mayanki hashize igyumweru bigaye gutama ferisoma na bigiye kuba bitatu ariko nyine urumva mu cyakane mujya mu igyumweru bitatu mwamwumva inzu zayishuriye misatsi yanyu mwamva zayishuriye mitwa mu cyakane bazabaza misatsi zaba yakoze cyakane imisatsi zaba yakoze urabona kuko twa dufite igipimo babati mu kwezi tuzogusha abantu bangaba aho twogusha mu cyambere si wiye wari wishimye ejo cyazo gihari ntago ari cyo ngi cyazo gihari bingwa bwo gusha amatene gusha kandi banamwishye ako nyaga rwagacha midere cyangwa gusa umuntu yogusha incuranye atari cyo n'umunsi n'uwo ariko no kuyabika ejo bampa ibibiri wabona nzanye hani bumbi nka 180 cyangwa ija kuko verisi hanyuma ukamwumva muzaverisa ryari Cyumweru gitaha rwose mu misatsi zaba yakoze Cyumweru gitaha ntabwo nagitegereza ntabwo nagitegereza sinabyihangana Ejo mu gitondo nimuza mutaranye veriso muzate musubiranye mu gishanga mujye guhinga Erega boss n'ikindi kibazo cyo Ibyo bya boss bireke nta busobanuro ucaka byo kunyuza hijya hino musonde byo kumva Ejo mu gitondo cyaka risa 11 nimbyuka nge gukaraba ngasanga nta amafaranga ngera ara kumeza muzasubiranye mu gishanga we umuce bose rega ikibazo nuko wavuze ngo atayisenge sa tujye tubirukana ruhuzana turwasa ruhuzana magana ibyo bizatuma rwose dusubira no mucyara kuko amafaranga araboneka ariko ntago aboneka menshi nkaya bakwiye kuboneka dukorera yabonetse yo cyane rwose ngo nkubivuze none se bo kubizo wowe waza kwiyogoshesha ushonje akawunga kari kugura bibiri hari umuntu akomeye kwiyogoshesha 500 utabwa ati ninya kuba kane harabari makawunga umva rero bose basigaye barabyanze bazana amajyu tabo gusha bakitara kuko umusatsi nturyana wamuhereye hose bose nkubwo heruka kwiyogoshesha rya uzi ko umusatsi wabaye nk'ishyamba ryanyu kanyu ngo tibere ry'inari ubushatsi bwo ngo bose we ni imbobo umusatsi wa mwere yo ngo abuze amafaranga yo kwiyogoshesha oya amafaranga yo niho yabuze kuko ufite saro yawe waza tukakwogoshera ubuza ahubwo tubivuze kubera ko tubona watinze kwiyogoshesha siniyogoshera yo kwanyu ukije wagishanga ese bose ubundi bugabo abandi bazaza kwiyogoshesha mu gihe wowe ufite ubushobozi bwo kuza kwiyogoshesha n'amafaranga utazi ubundi se ubundi mwazanye ngaho amafaranga se kwazanye cyatanu turi babiri nabuze umuriro nicyo twabuzemo umuriro nyine hanyuma se bwamuje gukora iki twari tuje nyine ndose ko rwatuhamagaye ngo tuzane ngo tubwire twari twitabye ibi ni ibibazo mukuru kw'imana nari munyitabye nta mafaranga muzanye ikindi se nabamagara kiri kitari amafaranga ni iki kwari tugize ngo wenda hari ukuntu byo kuzanamo nk'abakobwa bajya bamasaba kuko ngo iyo hari ikintu cy'ikigabo nyine gifite amafaranga umukobwa aracimasa ku matwi cyagahita kigira gitanga menshi n'amatipu kikaduha no ku matipu ese bose nuzi ko buriya iyo umuntu aje kwiyogoshesha banga ko tuboza mu mutwe kandi urabizi ko iyo tukogeje mutwe igihumbi kiba cyagezeho ubwo urumva naho tujya duhombera kandi umukobwa yahari araboza mu mutwe buri wese abashaka no kujya kwiyogoshesha mu mutwe ahubwo ako kantu gatekezo baza tujya tubona n'amatipu kuko bari kubimera uzi umukobwa we yakoze ngo umugabo ngo kamwoza ngo bikora siri wewe ko ugomba narabaza nyina benshi cyane ariko ndebira ibijyanye umwandaya urimo kumva wandaya kararo bose ni ngiye se batunze uru Yeye kani wewe na wengine mungu yabari kuvuga kuko umukobwa ujoke ushashari akare indoni kumurwa na yeye ifite fiance wewe ata kwa tachi mchezo anshora mburaya kuko kwa kwa tanya kwa kwa mama tuko ya kumbwa busha gari da buraje kwa kwa tuwa zoro chini manje fiance kwa chini kwa fe Oye sisi nuga me duhuri ya sato macha mumiji Oye sisi boss izo chuo tuwa wewe na wengine kuinda manaje muri business manaje manaje muri business Izi zoko busha kutanveri sa akonono banare bakabona kuyakuta aba yaverisha izo ndaya eh verisha manje sigaye jya mu ndaya rwa gitima za gitima niyo mpamvu jyewe rero ntazagize iyo zose bitanguriza uwo mwaita kuza kare ni ukuvuga ngo amafaranga yanjye yo kujya ngo muyambirise muyashyira izo ndaya zanyu yose
yewe bashingiye saro mukajya mubona ho mwisanzura kujya ngo mujye mubona amafaranga yo kugira muri izo ndaye wewe mwafatiye icyemezo cyo kuzana abo bakobwa bazajya bafasha abantu koza mu mutwe natwe tukabafasha kumasa kujya ngo ibintu bigende neza abura boss ano gukora muri business bisaba kunganirana kankunganira kantu kamwe ituko abura bafasha nka kiracu cyo cyo gishiramo ikitanda uko hari kigabo kizo bagikora kuri mu kigabo gifurwa n'ubushagari katagishaka ko bakimasa bade to bade rero ngo ngo urukumva ko Nandi aba yiyongiye. Iyo ni service y'indi ya gatatu wagushizemo. Ibyo bireke. Icyemezo mwafatiye rero ni kimwe. Sa kumininga za mu gitondo nibona mutazanya yange hano. Ntabwo najya kubenyesha umuce. Sore nindu nyogosha muri mwe nta wundi ndiye gose ndiye gose wose witoni atagoshwe nanjye urumva ugoshwe nanjye kurabona nanjye tujyanye cyanjye sungu numugore wawe ari ifiri itebera oya ratubona ndinzobe na uri nzobe kubinzo bose n'ukumenya kogosha ngiye rata umuntu n'ukogosha gose no bita bigenda bikikuba ubwiza bwa runo amaribo utuzana namaribo no mu maruka kubera kutazi kogosha ugiye ubimenye erega nawe ure nyina ragaruka kubera ko nzi kogosha wikirengagiza yabagaruka garubuga n'iki ninde oya ninde muntu n'ukogosha ntakagira butagaruka niba ushaka ko wagukinira mu mutwe ujyane n'uyu mwana amashari yabisha turamenye uramujyana hehe muri nata muze ushaka kwegoshesha gute ya nkumpereka ko ngiye n'ibintu bise ingu yari arakujyana ryo kukogosha azi ushaka kwegoshesha azi ngiye ngiye nduze ntanyagosha n'imwe ntazi kwegosha pe urundi neri ingande nyarwanda amafaranga ni make amafaranga ni make ntago kwagura ntago turi kumvikana ubwo bivuga ngo ushaka kwegoshesha nyogosha ushaka kwegoshesha maringis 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 ni yahe umuntu ingu ufata kumanda ukakuba ndyo habanwe mu maso noneho wa musatsi wayo juka uteraho ka produit noneho kagasokuza neza kakaza kakamera nk'akabazungu we musatsi kandi turi utere produit uyu wose urakabije se ngo tugabanyeho rekana nawe yikugora ati byo ngiye ndabigukora umukore akuri cyo gukenja buryo musatsi turi utere produit n'uwo igihe ibyo byo kubutabona ntaga ibyo turi bugaruke akuziko ura kankubwira produit twiye ku musatsi waraje ushyira hano ku musatsi kubwongo uhara ubwongo uhita utangira gucunga oya twebwe dufite uburyo bw'uburambe mu kazi buryo n'umusatsi udahari twebwe turawumeze ati byo ndabikora no kumusigwa mu ngo cheze wete nta byuzi ata urumva ari nge nawe kurikije no kuno ibintu simbizi kubusha uyu mbwa ari kukubaza biki wagenda ukabonana na gutwika igihe kintu kibo gukorera ako gasatsi kawe ndahita nkanyereza kagomo maso nkakabazungu ari kintu ushaka hano ku mane ngo gukubira hase nko mu maso ibyo bintu ndabigukorera neza rwose bivuze yuko nawe uri imana rero ureme imisatsi rwose ngire wapira umuteka mu kano mu mane ubanza ndarya umusatsi gatanga hejuru ngira nti kwenda kuona hejuru makuye kuryo ugira uhari kubuzira here uwo musatsi wo kugira kashaka Marings cyangwa umeze nka penke ya pogo aha rero waje ntago wayo yaje cyo cyane tugende ko banyidi ariko se buretse buretse wowe gushe nde uyu myaka uvira bitangiye kwibaza rewe damasense byo mwogosha uravuga uri umaze ibyo umwana bibiri upfuye se niba yarapfuye n'icyo wamwishe eh umva nawe rata umuntu yogoshe yamaze ibyumweru bibiri ahitapfa unawe se uzi gute kuri busohoke muri muzima cyangwa wowe uzakomeza kuba uyatera umwaka ukigukora mu mutwe ubuzima bwawe bugabangiye inshuro nka 100 nimba ari uko ahubwo twigende cyane rwose twigende ngo ukore Sikomo nusuka kibiri tukundwa kaso se yuko bibaye. Ugiye gase sinari ngiye kumukorera umutisha. Urabizi neza ko ishyamba iyo bashaka gukora ikora ritoshye. Banza bakaritwika bagakora uruhira rukazamuka neza. Nawe nari nkwitsa gasatsi kugira ngo azaze umusatsi mwiza w'umukara utoshye. Watora ka petrole. Watora ka petrole. Cyane rwose ahubwo nuko kirutse bidakozesha. Ubwo butangiye kubira izuba ni virani ryinshi. Umuriro uri yasakiye arago kirapfuye kiri. Ariko byari byiza ahubwo agiye atanyishisha. Kuko agahibe kazamuka no musatsi mwiza ukomere n'ibintu tumaze mu gihe kinini dufite mu experience ibyo bireke kuvu uyu mungu wamubonye Ugase na waje kwigushisha. Ugiye kugira guruka umuntu kwa tebe. Ugiye kugira ngo umushiki wawe yatubwiye. Cya kigori. Uyu. Okay, sawa.
Bite se basore. Ni sawa. Meze fresh. Ni sawa. Ari kabisa. Eh, mukarimase? Eh cyane. Mukarimo kabisa. Bubwa kazi mukarimo neza. Kuri kwa no gutegera abakiriya no kugira ngo ndete umujyana atugira turi mu ganda tumutera no kudu story kugira ngo atarambirwa. Abundo bakira kazi ko. Eh, uzi kintu nyeneye? Izi dread zanyu murazibona? Shako muzi kubita gatentire kameze fresh. Hano hose umuhodo shokora dukara kijuju. Oya hari umustari ngeze kubona umukobwa bitayisha. Aka gatentire kiwe. Eh, kumweru. Eh, kana niko nyeneye. Ushaka tubona muri dread. Cyane rwose. Ariko nyeneye umuntu ubizi. Eh, twize cyane rwose. Gusa ko strategique rwazanye no style turi kogoshama. Undi ni mvamere. Agastiye tugiye kugusha na kanyamerika. Na kanyamerika. Agastiye nyine. Yego kuyahondazaga kopero gasanga kugira mu kwa feri. Turukogosha mu tumo kufutse mu maso. Ase shaka mbono ufite ibikabyo we. Oya oya. Ngo ufite ibikabyo. Oya. Ibikorwa birakora. Twego turi kugufuka mu maso. None tukagukora kanu. Bikaza no kugutungura nyumbo nyi ku bintu twabikoze neza rwose. Surprise urayizi? Cyo bita surprise nyina uhita utungurwa tu. Shaka uyu muntu siko mbona sa nk'abazungu. Wo turaguteranira nyi. Urabizi neza. None ko avuye muri Amerika ukaje mu Rwanda. Oya, ibyo bireke. Tu turi kwambura imbibi nyine tu. Mu gastire ka kanyamerika. Ko turi gukora mu Rwanda. Gukora mabanga. Amerika gutera kanyamerika se. Kwagiye huko wowe. Uretse turebe, uretse. Andi buwari no se kupfa kunjyana wowe wese turakorana kujya murakorana ku ruhande rumwe wundi kugire vuba wowe nago we nakwemera vaye musore wowe ndabona urwana gerageze kandi nkafasha uyu nguyu afite byako nanjye nge ndabamufasha kugira cyamazi ubundi nyibona rukara rukana kubonye mi imano sha ubundi ari wo nkora mu mutwe naho muzungwe nabonye wa ari kubesha be oh umuro cyo gukora ikintu bisa kanyamerika akanyamba gaci akanyamerika nyeka kanyogosha eh akanyogosha eh nari ariko mu nkora kameze fresh kubuye bose gutera aho tyantira kuvugiriza derede zihinduka eh ngo kingana gutyo Nga mustari nyene nakubwiye bitayisha namubonye mu mafilime afite akantu akatendire kwese bagiye turaje gukorera neza kugiza yizebo kagira wero ka ucunge muzunga ataza kugira kabyica kandi cha kuza kuzanira umukiri ya sha meze fresh yangenda mucungire muri kunyi nkaba ari kwiniki imyumba twebwe nyine nyi sisteme turi gukora mu sisteme ya kanyamerika no kwikora uri kumutwe cyane tamaye nka data twashize uri kumutwe cyane ahubwo nta bindi bintu muri gukora bidasanzwe kwe nyine nta nyira bintago bisanzwe nyine reka tumwareka se ariko kumva twakwiye kare nge kandi wasari ibintu muri gukora bidasanzwe nyine ntago bisanzwe nyo gushize bisanzwe nyo gushye ya kanyamerika urayizi none se ngo iyi saro ni ngo bwa mbere nyibonye ngo onama Nyine turi ko tuhara tugeze inyuma niho turi gutera tayintire. Ako seruka nani nize ukandi wasanga ruka rukupfunaguza nko gupfunaguza abantu. None se warundi ko gukorera ngiye ikintu ndi gukora ndi gukontrola. Masoje. Nizera ko mwankoreye neza. Direct zawe zose zawe. Tenti banza kandera shande ko mwankore uyu muto Izo ni ingaruka zo gutendo wo mushiki wanje nubwo ari mu bari kwihanganuka muteta wanje pofu